Nanga umuntu M, nanga umuntu mu buzima uvuga ngo runaka ndamuzi. Steven ndamuzi. M ndamuzi. Amuzi. Kandi kenshi babikoresha bashaka kuvuga umuntu nabi no gusenya umuntu. Iryo shyirahamwe ry'injajwa sindikunda. Iyo koperative y'injajwa ndayanga. Ivuga ngo ndakuze. Uranzi nanjye nyikoraho ubushakashatsi. Emi, ntabwo ukikoraho ubushakashatsi. Niwita. Ariko muri ibyo byose. Muri ibyo byose. Ujye uca bugufi, ujye ubaho ubuzima buciye bugufi, ujye ubaho uca bugufi, kuko nudaca bugufi, Imana izishyiriraho impamvu zigucisha bugufi. Kandi izo mpamvu ntago ziba ari sawa. Uzashidikanye rero ku rukundo ukunda Imana. Nanjye urwo nyikunda ndushidikanyaho. Sinyikunda byuzuye. Ariko sinjya nshidikanya ku rw'inkunda rwo rwuruzuye. Iryo jambo rikubake umutima kandi rikurema agatima. Cyane ndiganirije abantu bari mu ntege nke bari mu bihe bibi. Ni ryari umwanzi akwica urupfu nabi rw'urubozo? Ni ryari? Aguhisha ibyo ufite akakwereka ibyo ubura. Kandi ibyo ufite nibyo byo kukwemeza ko ibyo udafite bihari. Kuko buriya ni ibyo umuntu yita ibisubizo, muri byo harimo impamvu imwereka ko ku isi atari ijuru. Umuhanga wo kubaka ni umuhanga n'uwubaka ibirama. Muntu nkurikiye, emera ubuzima bw'amaminwa n'ibishyimbo nimba udashaka kugwa i Babuloni. Kuko hari indyo hano hanze haziterekerejwe, niko nabyita, ariko reka mbishyire mu mvugo y'iki gihe. Hanze ahangaha hari amafaranga yakwica, nyurwa n'umushahara wawe. Nawe ikijya kuguhitana kikubwira yuko mu Mana, mu masezerano ufite, hatarimo ubuzima bwawe bwuzuye. Imibereho mibi nyine nibyo nakubwiye ngo ntizatuma usinyira urupfu urureba. Rindira Imana kandi uzabona ibitagira ingaruka. Uzabona ibintu bitagira ingaru, uzabibona. Rindira Imana, uzabona ibintu bitagira ingaru. Nta cyiza nko kuba ushoboye ariko unashobotse. Nta cyiza nko kuba ushoboye ariko unashobotse. Igikundiro kitarimo igitinyiro kirica. Iri jambo munyumve neza, bantu mujya mu bwamamare, bantu mushaka amazina aremereye, bantu mujye mujyana n'impamba ihagije y'igitinyiro. Nimba uri mu buzima bubi, jya wanga umugayo. Nta cyiza nko kuba mu mibereho mibi cyangwa nko kuba mu buzima bubi, ariko muri bwo urengana. Ni Imana irenganura abarengana. Reka tubasuhuze mwese abadukurikira aho muri hirya no hino ku isi. Imana ibahe umugisha kandi Imana ibagirire neza. Nge ndi kuzo Emi, tubana kenshi mu biganiro bitandukanye by'Ihumure TV. None uyu munsi twongeye kubana. Kuba turiho n'ubuntu bw'Imana n'imbabazi zayo, suko ho twe hari icyo twatanze ngo uyu munsi tube turiho, ahubwo n'ubuntu bwayo. Imana Data ari nayo so ihabwa icyubahiro. Munyemere rero turi kumwe n'umugabo w'Imana, murimo muramubona muri kamera hano. Tugiye kubana, afite amagambo Imana ishize ku mutima we. Ni amagambo y'Ihumure, ni amagambo y'ubwenge, ni amagambo yagukuza, kandi ni amagambo yakugeza ku rundi rwego. Ari buze kutwibwira amazina, hanyuma namara kutwibwira amazina tuze kumwakira, aze kuha aduha iyo message cyangwa se ubwo butumwa Imana ishize kuri we. Ndashimira abantu bose bakoze subscribe, Imana ibahe umugisha. Abari mu bihugu bitandukanye, Imana ibahe umugisha. Abari muri Amerika, abari muri Asia, Australia, abari Afurika natwe by'umwihariko, ndetse n'i Burayi, Imana ibahe umugisha. Hanyuma munyemere tubanze tumusengere, nitumara kumusengera tuze kubana muri uyu mwanya. Data turagushimye kugize neza icyubahiro kibi cyawe. Uri Data mwiza, waraturemye, uratuvutsa, uraturera, uradukuza, utugize abagabo, uduhaye ibyo tubasha guhisi, wemeye ko bica muri twe. Twe ntago twari kubishobora, tubishoheshejwe n'imbaraga n'ubutware ushize muri twe. Niki dufite twaha abantu tutagihawe nawe, ko umuntu atabasha gufashwa n'ibyo tumuhaye, kuko natwe hari ibyo tukeneye. Ariko kubera ko hari amagambo y'ubwenge unyuza muri twe, reka kigirire agirire benshi umumaro. Umuntu wese udukurikiye umuhe umugisha, umuntu wese uri kureba video umuhe umugisha. Mwene Data ntabari we ashoborishwe nawe, kuko ni umuhungu wawe wateguye
byari bikwiye kumunyuza hakomeye kugira ngo umutegure ibikomeye. Icyubahiro kibi cyawe ni mu izina rya Yesu Kristo byambaje urakoze. Amen. Tugira umugisha wo kubana nawe mwene data ugiye gutangira wibwira abadukurikiye muri uyu mwanya, hanyuma utugezeho iyi message Imana ishize ku mutima wawe. Karibu. Nanjye ndabaramukije mu izina rya Yesu. Murakoze kunyakira kuri TV Ihumure. Sinahirukagaho ni igihe kirekire cyane, ariko nshimye Imana ko nongeye kugaruka kuri mikoro zanyu na kamera zanyu. Ndabakunda cyane Emi, by'umwihariko ni inshuti yanjye magara, kandi iterambere ryawe ni iterambere ryanjye. Yego, n'abanyarwanda bari hafi na kure narimba kumbuye ndabashuhuje urukumbuzi ni rwinshi. Niyo mpamvu nanjye navuze nti sindi bwigishe, nta nubwo ndi bubwirize rwose, ahubwo ndashaka tuganire amagambo amwe namwe ari gufasha ubuzima bwanjye, ndetse nawe yafasha ubugingo bwawe n'ubuzima bwawe, cyangwa se yagufasha gutekereza cyangwa gukanguka mu bundi buryo. Ijambo rya mbere, umuhanga wo kubaka ni umuhanga n'uwubaka ibirama. Kandi subiremo, umuhanga wo kubaka n'uwubaka ibirama. Urugero rwiza ni Daniyeli. Ariko Daniyeli ndashaka kuvuga ijambo nanone yavuze bari Babuloni bakigera i Babuloni. Yaravuze ngo twemere ubuzima bw'amaminwa n'ibishyimbo kugira ngo tutagwe i Babuloni. Muntu nkurikiye, emera ubuzima bw'amaminwa n'ibishyimbo nimba udashaka kugwa i Babuloni. Kuko hari indyo hano hanze haziterekerejwe, niko nabyita, ariko reka mbishyire mu mvugo y'iki gihe. Hanze ahangaha hari amafaranga yakwica, nyurwa n'umushahara wawe, cyangwa se hari amahame y'isi aravuga ngo nta ukiratibye ngo nta ukiratishe. Oya, ayo mahame mu Mana ndayavuguruza. Mu Mana wakirutishe kandi wakirutibye cyane rwose. Rero hariho kwemera ubuzima bw'amaminwa n'ibishyimbo. Ni mwemera ubuzima bw'amaminwa n'ibishyimbo, ubwo ndabwira kuva ku bavuga butumwa kugera ku pasteli kugera mu kuba Kristo muri rusange mbwira, cyangwa se ku banyarwanda muri rusange, cyangwa abarundi abantu babasha kumva ururimi tuvuga, na mwe mukwiye kumva aya magambo kandi mukamenya neza ko mukwiye kwemera ubuzima bw'amaminwa n'ibishyimbo kugera igihe Imana izatabara. Kandi ikintu cyiza, nubwo babagaho ubuzima bw'amaminwa n'ibishyimbo ngo mu bwenge basigaga abo biganaga muri Babuloni, ngo babasigaga inkubwe icumi, nuva ngo intambwe icumi bari imbere cyane intambwe icumi mu bwenge, nubwo babagaho ubuzima bw'amaminwa n'ibishyimbo. Uzasanga umuntu ubaho mu buzima bw'amaminwa n'ibishyimbo ufite amahoro, kubera reka mvugire ijambo, buriya amahoro Yesu atanga ni amahoro atazanwa n'ibyo ufite, ni amahoro atajyanwa n'ibyo utakaje. Sinzi nimba unyumvise. Amahoro Yesu atanga ameza atya, ubwoko bwayo n'ubu ni amahoro atazanwa n'ibyo ufite, kandi ni amahoro atajyanwa n'ibyo utakaje. Niyo mpamvu usanga turiho ubuzima bw'amaminwa n'ibishyimbo, ariko ugasanga turi imbere cyane. Abahanuzi babaho, abapastori, abavuga butumwa, ugasanga babayeho ubuzima bw'amaminwa n'ibishyimbo, ariko ba bantu babaho ubuzima buhambaye twebwe ariko tubwita, kuko buriya n'ibyo umuntu yita ibisubizo, muri byo harimo impamvu imwereka ko ku isi atari ijuru. Ariko nkwifurije aya mahoro, nubwo waba uriho ubuzima bw'amaminwa n'ibishyimbo, nkwifurije aya mahoro atazanwa n'ibyo ufite, kandi amahoro atajyanwa n'ibyo utakaje. Iryo ni ryo jambo rya kabiri kuri Daniyeli, mwubahira. Yaravuze ati nitutabaho ubuzima bw'amaminwa n'ibishyimbo, Babuloni iraduhitana. Mwemere rero ubuzima bw'amaminwa n'ibishyimbo kugira ngo tutagwa i Babuloni. Nkunda ikindi kintu kuri Daniyeli. Buriya Daniyeli yari umuhanga cyane mu kubana n'ingoma. Buriya umuhanga, umuntu ufite ubwenge nimera, ni umuntu ufite ubwenge bumuhesha kurya ingoma zose. Daniyeli yariye ingoma kuva ku ya Nebukadinezari kugera ku ya kuru. Urumva hagati harimo ingoma nyinshi cyane,
kubera iki kandi zitari zoroshye ariko yari afite ubwenge bw'Imana afite umwuka wera w'Imana kuko yaravuze ngo umwami bwe Nebukadnezari yaravuze ngo twakura hehe umuntu uri mu mwuka w'Imana nk'uyu mugabo rero iyo uri mu mwuka w'Imana nta gihe cyakunanira kukibamo nta gihe cyakunanira kukibamo niyo mpamvu Bibiliya ivuga ngo icyo gihe nzasuka umwuka wera ku bantu bose nzasuka umwuka wera muzaba bagabo muzaba banyembaraga muzaba abantu bakomeye bo kumpamya kuva i Yerusalemu kugera ni Yudaya yose no kumpera y'isi ibyo bikomoka he rero bikomoka he iyo ufite umwuka w'Imana nta gihe cyakunanira kukibamo kuko utungwa n'ihishurirwa ufite mbifurije ububwenge buri kuri Daniel ubwenge buri kuri Daniel aya mavuta ya Daniel iyi character ya Daniel ndayibifurije ikindi ugomba kubaho ubuzima bw'amavi reka mbabwire ikintu gikomeye buri ubuzima bw'ifi ni mu mazi ubuzima bw'ifi ni mu mazi ibindi ahandi hose yabiri yabitubeshye ni mu rupfu ni mu bibazo ni mu ngorane kuri yo ubuzima bw'abizera ni mu masengesho hirya y'amasengesho ntacyo nakwizeza kuko amasengesho ni yakora ibidasanzwe ikijya kwica ifi rero ikijya kwica ifi kibwira ko mu mazi hatarimo ubuzima bwayo bwuzuye niko nawe ikijya kuguhitana kikubwira yuko mu mana mu masezerano ufite hatarimo ubuzima bwawe bwuzuye ariko mu by'ukuri mugume ku mavi kambabwire yewe kumavi mita ku isoko kumavi niho nita ku isoko y'ibintu byose tugezeho mu buryo bwivuga butumwa iterambere tugezeho ku mwivuga butumwa byose mbikesha mavi njyewe mbikesha mavi sindi buvugira undi ariko njyewe ibyo ngezeho mbikesha mavi rero ku isoko tujye twibuka ko ariho hadushyize ku isoko Dabesha Emma ku isoko tujye twibuka ko ariho hadushyize ku isoko igihe cyose rero tutazaguma ku isoko no ku isoko isaha ni isaha burya wava no ku isoko kuko wibagiwe ku isoko cyo cyumvikane neza yes iryo ni ijambo rya mbere urugero rwiza natanze Daniel nange ndu urugero rwiza nundi yabo urugero rwiza ariko mwemera ubuzima bw'amaminenwa n'ibishyimbo kugira ngo tutagwa ibaburoni muranyumva neza bakozi b'Imana aha umuhanga wo kubaka yubaka ibirama juba n'umucuti za uje wubaka ibirama ubane n'abantu nkaho buntu bana n'abantu kamera nkaho buriya kubona abantu biroroshye kubona abantu biroroshye ariko kubagumana ni ikindi kindi ndabikubwiye wo nkurikiye kuko wowe nushaka gukuramo ikintu cyawe cy'ingenzi urakivanamo reka ngende manuke ku ijambo rya kabiri kabiri ni ryari umwanzi akwica nabi iryo ni rya kabiri ni ryari umwanzi akwica nabi aguhisha ibyo ufite akakwereka ibyo ubura ni ryari umwanzi akwica urupfu nabi rw'urubozo ni ryari aguhisha ibyo ufite akakwereka ibyo ubura kandi ibyo ufite nibyo byo kukwemeza ko ibyo udafite bihari ese ibi uri none habyo warabikekaga waruzi ko wagera se iki gihe habyuzi habyo waruzi rero imbaraga z'ibyiringiro bikomeye Juzikura mu byo ufite ibyo ufite bibe bikwemeze ko ibyo udafite bihari reka njye ku cya gatatu icya gatatu umuntu arusha agaciro ibyo yirukaho ntago mvanamo abantu imbaraga zo gushakisha hoya mwirukanke mwirukanke mu masoko mwirukanke terambe mwirukanke nyine mushakisha iterambere mushakisha ibintu gome mwirukanke mushake ubutunzi buhambaye nibyo nta kiza nko gukirukijijwe emi sibyo nta kiza nko gukirukijijwe nta kibazo rwose ariko nanone nta ni kiza nko gukena ukijijwe buryo ubufite amakuru y'ingenzi kandi nta gihora nk'impinduka ubuzima buzahinduka imibereho uriho nonaha izahinduka uko turi twari tumeze kandi uko tumeze siko tuzaguma tumeze kuko tuva mu bwiza tujya mu bundi rero urusha agaciro ibyo wirukaho
ujye ubyirukaho ariko wibuke kubirusha agaciro, witekerezaho cyane kurenza ibyo byose, wowe witindeho cyane kurenza ibi byose, kuko ibi ngibi ibitwirukaho ntibirenze imyaka 75. Iyo birengeje 75 batangiye kwanduranya, bivuze ngo nyuma y'ubu buzima hari ubundi buzima tuzabaho. Hahantu njye mvuga ngo hari njye numva amwe bavuga ngo abantu bazajya ikuzimu, ariko abazajya ikuzimu bazavuga batariko nk'ubu twapfaga iki kundeba isano ari umuriro, iyo twumvikanira hejuru tukiberaho ubuzima bwiza. Ndagira ngo hano hejuru muhumvikanire mutazagera epfiriya mukigaya. Abazajya mu ijuru namwe muzibaza mutariko twapfaga iki, iyo mbona intambara ziri mu bavuga buti mwiyo mbona gusebanya, iyo mbona ihangana ry'amadini, iyo mbona ibintu biri hano, ndibaza atariko abantu nibagera ahantu abazajya mu ijuru nibagerayo bazavuga batariko baziyigaya ati nk'ubu twapfaga iki. Abazajya mu muriro nabo bazagera mu muriro bajye bibaza atariko nk'ubu twapfaga iki, ko ndeba gahunda kuri twe ari umuriro. Uri kubyumva rero ni ikintu umuntu akwiye kumva, urusha agaciro ibyo wirukankaho, turusha agaciro ibyo twirukaho. Ni wowe w'agaciro, kandi ubu buzima bwa hano ni buto cyane, birasaba ko twakubaka iyo tujya kuruta iyo tuva, twubaka iyo tujya kuruta iyo tuva. Aha turahava ariko aho tujya turahajya. Yego, tanjye ku cya kane, uzashidikanye ku rukundo ukunda Imana. Nanjye urwanjye pe urukundo rwanjye ruke n'umuririmbyi yaravuze ngo ntiru uzashidikanye ku rukundo ukunda Imana, ariko wowe ntuzigera ushidikanya ku rukundo Imana igukunda. Yes, hari n'umuntu, hari igihe umuntu ajya mu ntege nke akamanuka akajya mu bihe bibi, sibyo? Rero ntukumve yuko urukundo rw'Imana rutakikuriho, wenda wowe urugukunda Imana rwagiye hasi, ariko urw'Imana igukunda ruhora hejuru. Uzashidikanye rero ku rukundo ukunda Imana, nanjye urwo nyikunda ndushidikanyaho, sinyikunda byuzuye ariko sinjya nshidikanya ku rw'inkunda rwo rwuruzuye. Iryo jambo rikubake umutima kandi rikurema agatima, cyane ndiganirije abantu bari mu ntege nke bari mu bihe bibi. Yego, yongera hari umuririmbyi yavuze, yaravuze ngo kandi kinsubiza aho Yesu ari cyane n'ukwibuka urukundo rwe. Nta kindi kintu cyagusubiza mu bihe byiza, cyagusubiza mu mwanya mwiza, uretse kwibuka urukundo rwe, ingano yarwo, urukundo yagukunze. Yego, reka tujye ku cya gatanu, imibereho mibi ntizatume usinyira urupfu urureba. Ari abantu mu by'ukuri wenda nk'umukobwa agashaka ikintu adashaka, sibyo? Nko mu rushako kubera inzara arahunga imibereho akajya mu bintu bishobora kuzamubabaza imyaka yose ashigaje. Cye nabonye abantu baririra mu bintu mwita ibitangaza, mwita imigisha, ibi byose nabonye abantu bari mu mamodoka akomeye bayaririramo, amatelefoni twitaba, kenshi usanga abo bantu baturusha n'ubuzima bwiza, baduhamagara ngo tubasengere, ariko ugasanga nyine ariko ntuzasinyire urupfu urureba, kuko Imana izahindura ubuzima bwawe, Imana izahindura imibereho, ntugasinyire urupfu urureba. Emi uri ujya wumva umugore, muzasome, usome igitabo cya kabiri cy'Abami ibice ni bitandatu, umurongo wa 29. Yego, wa mugore wariye umwana, uriya mugore wariye umwana yamuriye haburi iminsi ibiri ngo atabarwe. Wabyumvise? Niki? Kugwa hafi yo kunesha. Imana ikurinde kugwa hafi yo kunesha. Imana ikurinde gusinyira urupfu kandi uburi iki? Urabura iminsi ibiri ngo utabarwe. Yariye umwana we habura iminsi ibiri ngo atabarwe. Urumva ni agahinda gakomeye cyane. Yes, n'abasore nuko abantu bari guhunga imibereho bakajya no ku bintu batemera, rimwe na rimwe bakanavuga ko Imana yavuze. Urumva? Kubera ubuzima, kubera imibereho. Buriya reka nkubwire wa muntu, nukorana inama n'ibikurimo, ugakorana inama n'ibikurimo, wowe ukicara ugakorana inama nawe, sibyo? Niwicara ugakorana inama nawe, reka nkubwire ibintu utazumva ibitekerezo byabyo. Ntuzumve igitekerezo kindi. Kuko indi irakubwira ngo aho gupfa none ngo twapfe ejo. Inda ishobora kugukoresha amabi.
buri umuntu wa mbere nanga n'umuntu utagira amahame n'umuntu ntacyo atakora ngo abeho oya natwica yanaduhitana rero unukora inama nibikurimo ntukumve ibitekerezo byinda yes kuko nzabana indishyize hasi hasi ariko nzabana indijimije urumva bari mu byubahiro bitangaje bari bafite hiti zidasanzwe icyo nicyo nshaka kuvuga yego ugasinyira urupfu rureba jewe umusore w'imyaka gato cyane ubuhamya bwo munota umwe hari umusore umuvuga butumwa twagendanye twaruhaye urumva yashatse umukecuru eme w'imyaka 30 suko urukundo rutabaho no mu bakecuru n'abasore sicyo nshatse kuvuga ariko ikitangaje we yabeshye niyo babyitirira urukundo yabeshye ko ari imana ariko ibintu byose agiyemo biramunanira urabona iyo urishyorongi eme iyo urishyorongi hari iyo urebye nyabarongo hasi ubona rakantu gato wasimbuka ariko kurushaho kuyegera ubona ko ubwo nibiraro kubyubakaho sivuba wabyumvise rero abantu baba bazi ko ibintu binjiyemo bazabishobora ariko agera muri byo bikamunanira byashoje atorokeye mu burayi umusore yaratorotse asiga uwo mukecuru none sibwo ni imana yari yavuze cyangwa ninda yari yavuze iyo ninda yavuze nza abantu bahanura ibintu ariko bakavuga iby'imana ivuze ariko bakabingeraho n'iby'inda ivuze yes reka tugenda ariko imana igutabara imana igubwenge udasinyira urupfu kandi urureba ngimana yabonye ikintu bari kuba ku munara w'i Babeli iravuga iti ibi bintu bubaka bizabahitana naga imana yabonye ko babigeraho no imana yabonye ko byabahitana rero imana ibonye ko ikintu cyaguhitana ntitinya kugisenyera muri invitasiyo imana ibonye kuri kubaka ibintu bizaguhitana reka nkubwire ibintu ubaka nimba imana ibona bizaguhitana ni ibiguhitanira ahubwo ewe yewe ariko imana ibona ko bizabahitana irabisenya yabisenya waranguye yabisenya ifite ikintu nyine mu buryo bwayo yabisenya nibyo reka tujye ku kindi twihute tatekereza imibereho mibi nyine nibyo nakubwiye ngo ntizatumusinyira urupfu urureba rindira imana kandi uzabona ibitagira ingaruka uzabona ibintu bitagira ingaru uzabibona rindira imana uzabona ibintu bitagira ingaru uzabona ibintu bitaguhitana babarira utazaririra mu bisubizo rindira iby'imana ntago uzabiriramo kuko umugisha imana itanga nta mubabaro yongeramo nta mubabaro yo igitandukanye ibintu by'imana n'ibyaba nuko iby'imana nta mibabaro ibi birimo yego rindira imana kandi nta gihoraho nk'impinduka ubuzima buzahinduka icya gatandatu impano z'umuntu hari abantu bafite impano impano z'umuntu zishobora kumushyira ku rwego rwo hejuru ahantu hakomeye cyane zikamushyira mu myanya ikomeye zikamushyira rwego rukomeye zikamushyira ku makamera ahambaye zikamuhuza n'abantu ibihangange ariko imyitwarire ibyo bintu byose ikabimaraho imyitwarire yawe mibi kamaraho ibyo bintu iri jambo ndabizi ryarafashe n'abantu benshi barigize uniforme ariko nibyo urumva nta cyiza nko kuba ushoboye ariko unashobotse nta cyiza nko kuba ushoboye ariko unashobotse kuko iyo ushoboye udashobotse kuba udashobotse bigenda bihitana bya bindi byose uba wakoze mu gushobora kwawe niko bigenda imana iturengera reka tujye ku cya karindwi igikundiro kitarimo igitinyiro kirica iri jambo munyumve neza abantu mujya mu bwamamare bantu mushaka amazina aremereye bantu mujye mujyana n'impamba ihagije y'igitinyiro kugira ngo igitinyiro kigendane n'igikundiro kandi umunzani upime ibingana yes nibwo kuko igitinyiro cyonyine nacyo cyaguhitana ntacyo cyakumarira hari abantu batinyitse pe ariko ntacyo byabamarira nyine uratinyitse tu abantu baragutinya hari n'abantu bafite igikundiro kitagira igitinyiro
ukabona ko bashobora kugira impanuka mu byo barimo mu mazina yabo ukabona bashobora kugira impanuka ariko nshuti zanjye dusangiye umwuga reka mbabwire ikintu gitangaje na mwese mu nkurikiye mwese mubimenye ibi mubimenye igikundiro kidafite igitinyiro kirica muri amazi mujyamo muri bya muri bwa butayo mujyamo muri ya misozi mujyamo musaba ubwamamare musaba ibisubizo urumva iyo mana mujye mugende ibahaye niki muyisabye n'igitinyiro kugira ngo igikundiro kitazabura igitinyiro kikaguhitana kikaguhitana reka tugere ku cyamunane Imana iguha ibintu bikomeye bifatika ntabwo uzabikoramo indi mana Imana iguha izina riremereye ntabwo uzarikoramo indi mana Imana iguha amazahabu n'amadiyama ntabwo uzabikoramo indi mana Imana ikugira igitangaza kugira umukire udasanzwe ntabwo uzabikoramo indi mana uri ku rwo rwego rutabikoramo indi mana ibiguhe Imana iguha icyubahiro ntabwo uzagikoresha mu nyungu zawe Urankuriki uri kunyumva Imana iduha iby'igiciro ntituzabikoramo indi mana bava muri Egiputa ubwoko bw'Imana buva muri Egiputa bwari bwazanye n'amazahabu n'iby'ifeza n'ibintu byose by'agaciro barabizanye bageze hagati mu butayu Mose ajya gusenga umuyobozi agiye gusenga yaragarutse asanga Aroni yabakubise igitekerezo ngo yamazahabu na bya bintu by'igiciro babikoremo indi mana babikozemo imana y'ikimasa babicuramo indi mana iyo ni filosofi ihambaye yes imana iguha ibintu bikomeye imana iguha ibintu bikomeye ntabwo uzabikoramo indi mana imana iguha amafaranga imana iguha icyubahiro ntabwo uzagikoresha mu nyungu zawe imana iguha izina rihambaye ntabwo uzarikoresha mu nyungu zawe iriguhe reba nimba wubatse neza ibigwe kuko imana ntiyagukorera ibikomeye udakomeye irabanza ikagukomeza ikabona kugukoresha ibikomeye ikabona no kuguha ibintu bikomeye kuko ubwabyo byaguhitana mu gihe cyose waba udakomeye yego ushobora gusanga iguha amafaranga ntagara yo kumara abagore b'abandi cyangwa abagabo b'abandi iyaguhe iguha amafaranga ntagara yo kumara impfubyi z'abandi ntagara yo kumara abagore b'abandi yaguhe ntagara yo kumara abasore b'abandi ntagara ibyo gutwara abagabo b'abandi Imana ibiguhe Imana iguhe izina rihamba iriguhe ubitekereze neza cyakenda nanga umuntu nanga umuntu mu buzima uvuga ngo runaka ndamuzi Steven ndamuzi ndamuzi amuzi kandi kenshi babikoresha bashaka kuvuga umuntu nabi no gusenya umuntu iryo shyira hamwe ry'injajwa sindikunda iyo koperative y'injajwa ndayanga ivuga ngo ndakuze uranzi nanjye nyikoraho ubushakashatsi ntabwo ukikoraho ubushakashatsi ntiwitungura n'uyu munsi uvuga ko unzi ute nanjye nyikoraho ubushakashatsi uvuga ko unzi ute nanjye nyikoraho ubushakashatsi aya genda gake ntabwo unzi agunzi nanjye ndakikoraho ubushakashatsi sibyo ahubwo wenda nanjye ndakikoraho ubushakashatsi cyane ndacyarushaho kwimenya kugira ngo mpagarare nkore neza iby'Imana yandemeye yes ngomba gukora icyo navukiye neza nkanahamya nkanemeza nkanakora ibyo naremewe yes reka tugende ku cyacumi icyacumi ndashaka kukubwira ko nta nyenyeri z'intoragurana nta nyenyeri z'intoragurano dutanga urugero rw'izi zo ku ntugu ubu wagenda koronero ukabitoragura mu nzira inyenyeri z'intoragurano zibaho urumva ni akazi kenshi kaba karakozwe kugira ngo izo nyenyeri zikuzeho izina Yesu afite emi sibyo reba imyaka Yesu amaze hitiye ihoraho ntajya azima urumva ariko ni ibintu yagiriye ku musaraba sibyo ntabwo ari ibintu yatoraguye si izina ry'iritoragurano ni ibintu yagiriye ku musaraba ikimbabaza abantu bubu ubona ibintu byose bashaka kubiba babitoraguye ntasoma ariko arashaka umwigisha ngo ukomeye ntasenga ariko ngo arashaka amavuta ahambaye yewe ariko amavuta ahantu ayashakira uzabaza abacukura zahabaho bazicukura ibintu by'igiciro byose
ni ya makoma ava hakomeye inshuti yanjye sibyo eh no kugira ngo emi amamagare gutya ankoreshe mu kiganiro ntaga ari ibintu ntoraguye ibintu imba narakoreye so bana batoya bajene hara abonareze nabo ndi kurera nabo nzarera yewe namwe mwandeze kamba bwiza ukuri Nago butunzi babutoragura gende ubaza bakire nimba barabitoraguye. Gende ubabaze nimuturanye cyane imunziranye. Cyanga uyu mukire na wampamirize muri commentaire ambira ati ibyanjye nagezeho narabitoraguye. Ntago yabitoraguye ntibaryama. Ariko abana baragenda niki niki niki. Eh. Ushaka gutoragura ibintu. Bambirwa imbere hawe hakomeye habambirwe. Ko habambirwa niki se? Nukwemera ibyo bintu camo. Urumva? Ubonye Yosefi ubuzima camo wagira ngo nagari kuba ministri arasanga kuba ministri ariko umurebye imibere hacamo ariko ikiza cyababa gabo ukuntu bari banakomeye natwe Imana iduhe imbaraga no gukomera bacaga mu bintu ariko bakanga umugayo nimburi no mu buzima bubijya wanga umugayo nimburi mu buzima bubijya wanga umugayo nta kiza nko kuba mu mibereho mibi cyangwa nko kuba mu buzima bubi ariko muri bwurengana ni Imana irenganura abarengana murakoze cyane inshuti zanjye kandi mbifurije amahoro y'Imana mbifurije insinzi idasanzwe kandi ndakwifuriza ku muntu udasanzwe rwose nta muntu mfite ishyari mutere imbere mugire gute ariko ibi byose mubigira impamba mujye mubyumva mubigira impamba inshuti zanjye reka mbwira abandi bantu mu buzima banze guca bugufi ngo bahakwe ku Mana uhakwa buriye ucinye inkoro acinye inkoro ku Mana uzi gucinya inkoro ayicinya ku Mana shuti mumbabarire ndabasabye muri gahunda z'ibyo byose amazini za yaguha ibitangaza bya bintu byose twavuze byose izabiguha izabisohoza yaranabikubwiye nabitabibwiye murabyumvise izakugirira neza umugambi w'Imana kuri wowe ni mwiza ariko muri ibyo byose ujyuca bugufi ujyubaho ubuzima buciye bugufi ujyubaho uca bugufi kuko nudaca bugufi Imana izishyiriraho impamvu zigucisha bugufi kandi izo mpamvu ntago ziba ari sawa tsengeye umuntu warudukurikiye Imana Mana turagushimye mu izina rya Yesu. Uyu muntu nkurikiye, uyu muntu tuganiriye, uyu uzabikurikira nyuma. Uyu muntu mwana. Ndamukweretse. Ubuzima bubi uciyemo, imibereho mibi uciyemo. Ni diplome yari ikenewe. Ibintu bitari mu rupfu biba birimo amasomo. Niyo mpamvu ntago wapfuye ahubwo warize. Reka diplome uyikoreshe neza. Ntuzongere gusitaraho wasitaye. Kuko ibuye ryagaragaye niriba rikisha isuka. Vaho ngawo. Ongera wiyungemo imbaraga. Kandi uwiteka kurinde gukenyuka. Mu izina rya Yesu. Witeka akurinde guhuzagurika kuko iyo umuntu ari mu buzima buhuzagurika nta kintu ashobora kugeraho nutwara mutsagezeho ubwo arabyisenyera twambika imbaraga duhishurirwa riri hejuru tugira abantu badasanzwe mwa urakoze kugiriye neza uyu muntu ijambo ryawe rikurikirwa n'ibitangaza reka rikize indwara reka rikize ibyaha reka rikize imibabaro Reka mahoro Yesu aha abantu be ayaguhe. Akira mahoro Yesu aha abantu be. Ayo mahoro nakubwiye ubwoko bwayo. Ntazanwa n'ibyo ufite kandi nta nubwo ajyanwa n'ibyo utakaje. Tekereza neza. Iyo utekereje neza, ukora neza, ugasoza neza. Iyo utekereje nabi, ukora nabi, ugasoza nabi ukaba wanasaza nabi. Imana y'amahoro. Ibane namwe mu izina rya Yesu. Amen.